Ndagusuhuje cyane nshuti ukurikiye iyi video. Reka nkubwire ko dukomeje video yacu ku bijyanye na horoscope. Hahandi tureba imyitwarire umuntu aba afite mu buzima, imbaraga ze, intege nke, uburyo ibyo akunda n'ibimushimisha, haba mu rukundo, haba mu buzima bwa buri munsi, haba mu kazi. Ibyo ngibyo byose tukabireba dukurikije itariki y'amavuko ye, cyane cyane yuko ubushakashatsi bwagiye bugaragaza yuko abantu bavuka mu mezi amwe bashobora kuba bafite imyitwarire yenda gusa. Niba video ibanza utari wayirebye, wakongera ukayireba hano hejuru, cyane cyane niba uri mu bantu bavutse mu kwezi kwa gatatu, mu kwa kane, mu kwa gatanu no mu kwa gatandatu, kubera yuko abo ngabo niba twari twabonye muri iyi video. Nubwo rero twabonye ko siyanse n'ubumenya muntu bafata horoscope nk'ibintu byenda kumera nk'ubupfumu, kuko ishingiro ryabyo batabasha kurisobanura bo bakoresheje siyanse n'ubumenya muntu. Twabonye ko abantu benshi bisanga rero ibyo horoscope ibavugaho bihuje n'ukuri, bihuje n'imyitwarire yabo, ndetse bakavumbura n'ibindi batari biyiziho. Niyo mpamvu rero abantu benshi horoscope bayiha agaciro. Nanagusobanuriye ko ku bantu bakurikiranira hafi bya horoscope, buri gihe buri munsi baba batanze amahirwe ufite uwo munsi, cyane cyane nk'abantu bakunda gukina imikino itandukanye, bakakwereka ngo imibare yawe yishaba ni iyihe, bakakwereka mu rukundo bimeze gute, wakwitwara gute mu kazi, nibiki ufitemo amahirwe menshi kurusha ibindi bintu nk'ibyo. Ariko twebwe turi kureba bya bindi bya rusange cyangwa se bimwe bidahinduka, imyitwarire ya muntu ihoraho dukurikije amatariki yivuka. Mbere yo gukomeza rero, reka nkubwire ko ari byiza kumenya amatariki y'amavuko y'inshuti zawe. Ntuzarebe horoscope yawe gusa cyangwa se ngo abe ariyo umenya, ahubwo ni na byiza kumenya amatariki y'amavuko y'inshuti zawe, ukareba na horoscope yabo cyangwa se imyitwarire yabo ukurikije igihe bavukiye, kuko ibi ngibi bishobora gutuma usobanukirwa n'impamvu bitwara gutya cyangwa kuriya, bityo bigatuma umenya ko burya ariko umuntu ateye, maze ugasobanukirwa ko hari ibyo atabasha kureka, ahubwo ko ugomba kubana nawe uko ameze, kandi ukamenya ko horoscope y'inshuti yawe nayo iyo uyimenye bituma uvumbura za mbaraga ze, bityo ukaba wazibyaza umusaruro mu mubano wanyu, ukamenya ibyo yagufashamo, ukamenya intege nke ze, aho wamufasha cyangwa se wamuba hafi. Turakomeje rero na horoscope yacu, tugeze kuri cancer. Cancer cyangwa se kanseri ni abantu bavutse hagati y'itariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu, donc kuva ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu kugera ku itariki 22 z'ukwezi kwa karindwi. Ikimenyetso cyabo rero kimeze nka gatandatu cyangwa se 9 zicurikiranye. Ariko nanone hakaba ikindi kimenyetso kimeze nk'ikindi kimaze kubona kuri video, kimeze nyine nk'aka kanyamaswa ntazi uko ndi bukite. Bakansa ni abantu bakorwa ku mutima n'ibintu bitandukanye kandi bakagaragaza ibyiyumvo byabo. Ikindi ni abantu bakunda gutekereza bakimagine ibintu bitariho cyangwa mu yandi magambo bitarabaho. Ni abantu bagira instinct cyangwa se bari intuitive, no kuvuga ngo bashobora kwiyumvamo uko ibintu biza kugenda nyamara bitarabaho. Kwa kundi nk'iyo uri umubyeyi wiyumvamo ngo umwana ararize kandi mutari kumwe, kwa kundi ushobora kwiyumvamo ngo kanaka ashobora kuba agize ibyago, cyangwa se ukumva ngo hari ikintu cy'ikibazo kitagenda ariko ukaba utaragisobanukirwa. Iyo niyo instinct cyangwa se nibwo buryo bwo kuba intuitive. Rero ba cancer ni abantu ibingibi bikunda kubaho cyane, kandi koko uko babitekereje cyangwa se uko babyumvisemo bikaza kugenda uko nguko nyine bari babyiyumvisemo. Ikibazo cy'aba kansa nuko ibyo byiyumvo byabo baba bamaze kugira cyangwa se ukuntu babasha kwibaza uko ibintu bishobora kuza kugenda mbere y'igihe, ntabwo babasha kubibwira abandi kubera ko ibintu byo gufata ijambo bakavuga mu ruhame bakiharira ijambo ntabwo babikunda. Ba kansa bakundwa n'abantu kandi babinyangamugayo, ntibakunda kugendera mu kigare, cyane cyane ko badakunda abantu babeshyanya, donc baba bashaka kugendana n'abantu b'inshuti nyanshuti cyangwa se abantu bumva ibintu kimwe. Niyo mpamvu rero bahitamo kuba kumwe n'aka groupe gato y'abantu aho kugira ngo bajye mu kigroupe kinini cyo gupfa kugenda gutyo mu bantu. Nubwo rero bakansa bahiga imihigo kandi bakayigeraho, ariko biborohera iyo badakora ibintu bonyine. Biborohera iyo badakora ibintu bonyine, bakaba bafite nk'undi muntu bari kumwe cyangwa se aka groupe k'abantu bake bashobora kubafasha guhigura imihigo yabo. Bakansa bakunda kuba mu rukundo cyane, ariko bakaryoherwa birushijeho na rwa rundi rukiri mu bihe byarwo byiza, urukundo rwa romance. Bishimira cyane kumva ko bakunzwe, bakenewe kandi ko bishimiwe mu buzima. Donc n'abantu bakunda care y'abandi bantu, bakunda kumva yuko hari abandi bantu babitayeho, babakunda, babishimiye.
bakansa rero bafata icyemezo cyo kwinjira mu rukundo mu gihe gito ariko iyo barugiyemo bajyanamo umutima wabo wose donc kuri bo kudo fudre ni ibintu bisanzwe ariko kandi bayifatiraho kuko bayemera noneho bamara kujya mu rukundo bagakora ibishoboka byose kugira ngo urwo rukundo rurambe bakansa baratekereza cyane ku buryo usanga bashobora gutekereza kuri alternatives cyangwa se ku bintu bitandukanye uburyo butandukanye bushoboka bwo gukemuramo ibintu cyangwa se bwo gukoramo ibintu bakansa iyo bigeze mu rukundo abantu bakundana nabo neza cyangwa se abantu bajya mu rukundo nabo bigacamo neza vuba ni ba Taurus tukaba twarababonye na abantu bavutse hagati y'itariki 20 z'ukwezi kwa kane n'itariki 20 z'ukwezi kwa gatanu. Hanyuma abandi bantu bajya mu rukundo na bakansa bigacamo ni ba Pisces. Pisces nabo tuzababona muri video ikurikira na bavutse ku tariki 10 hagati y'itariki 19 z'ukwezi kwa kabiri n'itariki 20 z'ukwezi kwa gatatu. Interuro ya bakansa igira iti kuko numva because I feel kuko numva ubwo ndiho. Bakansa rero bakunda gusoma, bakunda gushushanya, bakunda kwandika kandi bari creative, no kuvuga ngo babasha guhimba utuntu tudasanzwe. Bakansa bemera imbaraga zidasanzwe, akaba ariyo mpamvu benshi basanga mu madini, bazi kwitegereza abantu babakikije, bakamenya kubasetsa ndetse bakamenya no kubigana, to kuba wakwigana umuntu uko avuga, kuba wakwigana umuntu uko agenda, kuba wakwigana umuntu utuntu akora. Donc bazi kwigana abantu. Bakansa bakaba ari abantu bakora ibishoboka byose harimo no kuba batanga ubuzima bwabo kubwo umuntu bakunda. Donc kansa kuba azi kwinshutiye iri mu bibazo cyangwa se imukeneye icyo gihe akora iyo bwabaga kugira ngo ayibe hafi cyangwa se agire icyo akora kugira ngo ibyo bibazo bivemo. Mu buriri bakansa bamenya cyane kwirekura umwanya wose bakawuharira igikorwa. Urugero rero rwa bakansa bazwi cyane twavugana nka Selena Gomez, Ariana Grande na Lionel Messi. Hanyuma turakomeje tugeze kuri Leo cyangwa se Lion. Leo nabavutse hagati y'itariki 26 z'ukwezi kwa 7 n'itariki 22 z'ukwezi kwa 8. Ikimenyetso cyabareho ni intare, donc bareho ni intare, ariko rimwe na rimwe bakabyerekanisha iki kimenyetso ubona kuri video, donc ntago ariko buri gihe babyerekanisha intare, ariko ubundi ikimenyetso cyabo ni intare. Abangaba usanga bari creative, donc bamenya gutekereza kure no guhimbahimba utuntu, bishatse kuvuga ko babasha gushaka ibisubizo cyangwa se inzira zo gukoramo ibintu abandi badapfa kubona. Bakunda gusetsa kandi bagira umutima mwiza urangwa n'igishyuhirane, donc bakunda abantu ku buryo bugaragara. Bareho bakunda kumarira amafaranga yabo mu guhaha, donc shopping bayikunda kubi. Mu yandi magambo bakunda n'ibintu bya bindi tujya tuvuga ngo abantu ngo ni ba materialist cyangwa se ngo n'abantu bakunda ibintu. Abangaba bakaba batakwibuza umuntu rero ubasha kubabonera utuntu twiza, donc kubana n'umuntu kuko aguha utuntu, ibyo ngibyo rwose barabikora. Bakunda kwinyuraho cyane kuko baba bashaka kugaragara neza igihe cyose. Muri make umwanya wabo munini bawuharira cyane cyane kwiyitaho. Barewo bakunda kurwanya karengane kandi bigirira icyizere ku kigero cyo ku rwego rwo hejuru. Ntabwo bakunda ibyo kwicisha bugufi, bityo iyo bazi ko bakoze neza ntabwo batinda kubyirata. Iyo yakoze ikintu kigacamo arabivuga agenda abyirata n'ose ko yakoze neza, ariko kandi baba babizi neza ko kugira ngo bemerwe n'abandi bisaba ko bakora cyane koko, apana ibintu byo gukora ukina. Barewo bakunda gutembera isi kandi mu kazi baharanira kuba promoted, no kuvuga ngo baharanira kwimurwa ku yindi ntera kuko wakoze neza bagana ku buyobozi, bagakora iyo bwabaga. Yewe niyo byaba bisaba kwigoma umwanya w'ikiruhuko cyangwa se kwigomwa gusabana n'inshuti barabikora, ariko bakamenya ngo mu kazi nakoze cyane ngomba kubona iyi promotion. Barewo ntibagorwa no gusabana n'abandi, bityo ntibibagora kugira inshuti. Gusa bahura n'ikibazo cy'uko buri gihe bishyira mu mwanya wa mbere. Rero gufata umwanya wabo ngo bari kumwe n'inshuti ntabwo babibasha iyo babona ibyo baza kuba barimo bitabashishikaje cyane. Ibi ngibi bituma abantu babakikije bakunda kubafata nk'abirasi, ariko nanone iyo bemeye gufata umwanya wo kuba kumwe n'inshuti runaka ubwo baba babishaka pe, babijyamo nyine n'umutima wabo wose. Barewo nubwo bwose bameze gutyo kandi ntabwo barobanura, bityo ntabwo bakunda kugira agatsiko k'inshuti ntakuka, ahubwo usanga bereka ubugwaneza ababagana bose.
Muri make abantu babana n'aba ngaba usanga bashima imiterere yabo ndetse bagasa n'abayigirira ishyari, ukumva ushaka kumera nka kanaka, ukabona kanaka wow ukuntu ateye, ukumva biragushimisha. Nyamara ntabwo bibuza abare bobo ko bafata buri munsi nk'ikigeragezo cyo gukora cyane ngo barusheho kugaragara nk'abanyabwenge n'abanyembaraga kurenza abandi. Mu rukundo bare bo babasha kwerekana ko aribo bazi gukunda kurusha abandi, bityo ntabwo batindikanya kuba baha abakunzi babo impano nziza cyane kandi z'agaciro gakomeye. Bare wo iyo bigeze mu rukundo abantu babasha gukunda neza, gukundana nabo bigacamo, ni Libra. Libra akaba ari abavutse hagati y'itariki 26 z'ukwezi kwa 9 n'itariki 22 z'ukwezi kwa 10. Interuro ya bare wo ikaba igira iti: nibuzi inzira yinyuriwemo kandi uyereke n'abandi uri umuyobozi. Hanyuma bare wo kuba abayobozi biraborohera cyane kuko biri muri kamere yabo. Aho bari usanga ari bene ba bantu bavuga abandi bose bakabatega amatwi. Gusa niba uri umuyobozi kandi ukaba uri Leo, ni ukuvuga ko wavutse hagati y'itariki 26 z'ukwezi kwa 7 n'itariki 22 z'ukwezi kwa 8, ugomba kuzirikana ko buri gihe abantu batagomba kumva ibyo ubabwira gusa bataguha feedback. Wishaka kuvuga ngo abantu bakumve gusa cyangwa se bakire ibyo babwira, ntihagire uzana discussion, ntihagire uguha feedback. Ugomba kwibuka ko ugomba gutega amatwi abandi, ugatega amatwi ibitekerezo byabo, cyane cyane ibinyuranye n'ibyo wowe warushyize imbere cyangwa se ibinyuranye n'ibyo wowe wemera. Nubwo rero abantu babona barewo nk'abiyemezi, ariko ibanga ryabo ridasanzwe ni uko bifite mu rukundo rudasanzwe impuhwe n'ubugwaneza. Urugero rwa barewo bazwi cyane bamenyekanye ku isi barimo Barack Obama, Leonardo DiCaprio na Madonna. Dukomeje na ba Virgo cyangwa se Vierge. Aba ni abavutse hagati y'itariki 26 z'ukwezi kwa 8 na 22 z'ukwezi kwa 9. Ikimenyetso cya ba Virgo ni umukobwa w'isugi. Abangaba bakaba bakunda kureba kure, bagasesengura ibintu, na bakozi bashyiraho imbaraga zabo zose mu byo biyemeje gukora no mu kazi bahawe, kandi ntabwo bajya binuba na rimwe. Ikindi kandi ntibaherera mu magambo gusa, ahubwo baba bashaka gushyira mu bikorwa. Ba Virgos baba inshuti nziza mu kazi, kandi buri gihe baba biteguye gufasha bagenzi babo ndetse no kubagira inama. Aba bantu bakunda ibintu biri kuri gahunda, ndetse n'utuntu twabo twose usanga badushyize ku murongo. Mu yandi magambo, ntabwo bakunda akajagari. Gusa nubwo utuntu twabo badushyira ku murongo, ariko bubaha ibintu by'abandi ku buryo ntacyo biba bibatwaye cyane kugumisha ibintu by'abandi mu kavuyo babisanzemo. Icyo baba bashaka cyane ni uko babonamo umwanya wabo maze bagashyira ibintu kuri gahunda. Ba Virgos kandi usanga bapanga gahunda zabo mbere y'igihe, ku buryo umunsi ujya kugera bazi ukuntu uri bugende, ukuri bukurikirane kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Aba bantu bakunda kandi no gupangira gahunda zabo z'ejo hazaza zo mu gihe kizaza. Ni abantu bakunda gutaka aho batuye, kandi n'ibyo baza kwambara babitoranya bitonze. Ba Virgos bagaragara nk'abantu bagira isoni, cyane cyane nk'iyo muhuriye mu nama ku munsi wa mbere. Ni abantu badapfa kukubwira byinshi kuri bo cyangwa ngo bakumenere amabanga, keretse gusa iyo bamaze kukwizera. Ariko kandi iyo Virgo amaze kukwizera, ugomba mugiye kuba inshuti magara. Kubera ko ba Virgos badakunda kudesova abandi cyangwa se kwica gahunda z'abandi bantu, usanga kenshi ibyifuzo byabo babishyira mu mwanya wa nyuma byabo ku giti cyabo, babishyira mu mwanya wa nyuma bakabanza mbere ibyifuzo byabo bahanye gahunda. Ariko kandi iyo muhanye gahunda wowe ukayica cyangwa ukayikuraho ku munota wa nyuma, ni ibintu bibababaza cyane, bibakora ku mutima, kuko gahunda zabo nabo baba bazipanze mbere y'igihe. Ba Virgos ni abantu baba bashaka guhora biga, bityo bakunda gusoma ibitabo kandi bagakunda kugerageza ibintu bishyashya. Aba ngaba iyo bagiye mu rukundo barwirundumuriramo. Gusa aho batandukaniye na ba Cancer, kuko twabonye ko nabo birundumurira mu rukundo, ariko ba Cancer bo biraborohera kuko bo bagaragaza ibyiyumvo, n'abantu bagaragaza ibyiyumvo byabo bagaragaza amarangamutima, mu gihe ba Virgo bibagora kuko bakunda guhisha amarangamutima yabo cyane, bityo bigatuma badakunda kwishima mu rukundo nk'uko ba Cancer bimera. Mu buriri nubwo ba Virgo si bagaragara nk'abagira isoni mu ntangiriro, ariko iki gihe iyo kigeze ni abantu birekura kuko bazi kwitanga mu buryo bw'umubiri ngo bashimishe abakunzi babo.
bakundana neza rero na ba kansa. Ba kansa babandi bavutse hagati y'itariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu n'itariki 22 z'ukwezi kwa karindwi. Interuro ya ba Virgo sigira iti ibyo nkora neza cyane nashobora no kubikora neza kurushaho. Kubera gusoma cyane, inshuti za ba Virgo zibafata nk'inzu yabo y'ibitabo, bivuga ngo usanga aribo baza kubaza utuntu n'utundi, kuko ibyinshi baba barabisomye bityo baba babifitiye n'ibisubizo. Kubera ko rero ba Virgo bita ku kuntu bagaragara kandi bakaba baba bashaka ko bagaragara nka ba ntamakemwa, ibyo bashyira ku karubanda barabyitondera cyane. Niyo mpamvu gufata ifoto ye akayishyira nko ku mbuga nkoranyambaga n'urugero, nabyo ubwabyo arabanza akabitekerezaho, akongera akabitekerezaho ku buryo bishobora no kurangira atabikoze. Urugero rero rwa ba Virgo tuzi bamenyekanye cyane barimo Beyoncé na Jason Derulo. Dukomeje na Libra cyangwa se Balance. Abangaba ni abavutse hagati y'itariki 26 z'ukwezi kwa 9 kugera ku itariki 22 z'ukwezi kwa 10. Ikimenyetso cya ba Libra ni umunzani. Aba ni abantu usanga bazi kuvuga, bazi kunga abantu, mbese muri make bari diplomatic. Donc ni abantu b'abayobozi, ni abantu bazi kuyobora. Bakundwa n'abantu kandi bashyira mu gaciro, bagakunda ukuri. Ikindi kandi babanza bagenzi babo mu mwanya wa mbere, inyungu zabo bakazitekerezaho nyuma. Ba Libra bakunda ubuzima bwiza. Ikindi kandi bishimira kwibona mu kigare kinini cy'abantu bafata nk'inshuti. Ni ukuvuga gusabana n'abo bakorana, gusabana n'imiryango yabo n'abandi, ni ibintu bakunda cyane iyo bibona mu kigare kinini cy'abantu bafata nk'inshuti. Ba Libra batwarwa no gutekereza imishinga minini ikomeye, ariko gutekereza ku buryo bwo kwishyira mu bikorwa bikabagora. Niba uri Libra ukaba ufite imishinga minini mu mutwe wawe, ukaba warabuze uko uyishyira mu bikorwa, wikumva ko ari ikibazo cyane, menya yuko n'abandi ba Libra bateye nkawe. Ukaba rero ugirwa inama yo kureba bamwe mu nshuti zawe bazi kureba buri kantu kose no gupanga ibintu ku murongo, bakagufasha mu gutekereza ku buryo ushobora gushyira ya mishinga yawe mu bikorwa. Abo ngabo rero bashobora kugufasha cyane mu nshuti zawe barimo ba Virgos. Ni ukuvuga bariya twari twamaze kuvuga bavutse hagati y'itariki 26 z'ukwezi kwa 8 na 22 z'ukwezi kwa 9. Abandi bashobora kugufasha cyane mu gushyira imishinga yawe mu bikorwa barimo ba Capricorns, bavutse hagati y'itariki 22 z'ukwezi kwa 12 na 19 z'ukwezi kwa mbere. Nanone uku gutekereza imishinga minini kumeze nko kurota ukanuye biviramo ba Libra kubasha kubona akazi mu bintu bibasaba gutekereza cyane bidasanzwe, nko mu bugeni n'ubwanditsi, hahandi baba bashaka ngo utekereze ikintu kidasanzwe aba ari cyo kivamo nka business cyangwa se ibindi bintu. Ba Libra bumva ko bayobora ubuzima bwabo, bityo bagaharanira kubuganisha aheza hashoboka. Ariko nanone nubwo bagaragarira aba bana nabo nk'abantu bifitiye icyizere, ibi ntibibuza ko muri bo usanga bishidikanyaho kenshi. Aho ikibazo ngo ndinde usanga kigaruka kenshi mu bitekerezo byabo. Niba uri Libra nawe ukaba ujya wibaza iki kibazo, wibaza ngo urinde, uri muntu ki, ugirwa inama yo kudahora mu nshuti zawe gusa no gushaka kwigereranya nazo, kuko ari byo bituma wiyibazaho, ahubwo kuko ukwiriye gushaka umwanya wawe ku giti cyawe, aho witekerezaho, ukimenya, ukisobanukirwa, ukamenya ngo imbaraga zanjye n'izi, intege nke zanjye n'izi, kandi ukamenya ko nta muntu uri perfect ubaho. Ba Libra nabo bakunda cyane urukundo ruri mu bihe byabwo biryoshye, ariko ugasanga batwarwa no kurutekerezaho cyane kurusha kurubamo. Ba Libra bemera cyane ko umuntu agira umwuzuza, bityo bari mu bantu bemera ko umuntu aba afite uwo yaremewe bazakundana bakarushingana, bagategereza rero bihanganye igihe bazabonera uwo muntu. Bisobanura ngo iyo urukundo rutagenze neza bumva nyine ko ari uko bimeze kubwo atari wa muntu wagenewe. Ibi ngibi rero bituma rimwe na rimwe ba Libra boroherwa no gushyira akadomo mu rukundo bari barimo, bagashaka urundi mu gihe baba bumva ko rutagenda neza nk'uko babyifuza, cyangwa se mu gihe hari icyo batarwishimiyemo, nko kuba abantu babiri bakundana barushanwa nk'imyaka myinshi, cyangwa se kuba umwe aba kure y'undi, n'izindi mpamvu zitandukanye zishobora gutuma bashyira urukundo ho akadomo. Ba Libra mu rukundo bakunda abantu bagaragaza ko bazi ubwenge, niba abantu bashimishwa no kuganira ibigambo nyerekeza bitsina n'abakunzi babo, cyangwa se gukina imikino yo kwihinduranya mu gihe cyo gukora igikorwa mu buriri. Handi ushobora kuvuga ngo njyewe ngo mbaye ngo umusirikare ngo nawe ubaye umuki mugashakana ya myenda, noneho bigatuma mukora cya gikorwa uko mubyifuza cyangwa se uko mubitekereza cyangwa se uko mwabyimajinaga, kandi mutari kubibasha kubikora iyo muguma muri mwebwe.
Ba Libra rero bakundana neza n'aba Gemini, babandi bavutse hagati y'itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu n'itariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu. Interuro ya ba Libra igira iti: nta mugabo umwe. Hanyuma ba Libra bari mu bantu batabasha gukora neza akazi iyo abo bakorana batishimye. Kandi usanga buri gihe bafasha abo bakorana kureba urundi ruhande rutatekerezwagaho rwo gukora ibintu. Donc buri gihe mu kazi mu biki iyo mushaka gutekereza cyane duhindura iki ese ibintu wareka kubikora nk'uko dusanzwe tubikora muri rutine tugashaka ubundi buryo ba Libra baba ari abantu beza bo kubaha ibitekerezo kubera ko rero bazi kumva impande zose kumvikanisha ibitekerezo byunga abantu no kwerekana impamvu z'ikigomba gukorwa ba Libra bavamo abakomunikateri beza babishoboye kandi babasha gukorera marketing ibyo biyumvamo ku buryo buboroheye. Ba Libra ntibagira ubwoba bwo kugerageza ibishya, bityo haba mu kazi, haba muri business, haba mu rukundo, iyo ibintu bitanyuzemo bongera bagatangira bundi bushya batazuyaje kandi batabyinubiye, ahubwo bikababera nka new adventure, bakumva ko ari ibindi bintu bishyashya bagiyemo, donc bakumva ko ari uko ubuzima bumeze. Urugero rero rwa ba Libra bamenyekanye cyane barimo Kim Kardashian, Bruno Mars na Lil Wayne. Reka nkubwire rero ngo video y'uyu munsi ntaho irangiriye, niba uri umwe mu bantu navuze muri iyi video, Cancer, Leo, Virgo, Libra, reka nkubwire ngo uze gushyira muri comment hano umbwire ese wasanze bihuza nawe, hanyuma niba wasanze bihuza nawe ibuka ko inama zagiye zitangwa kuri buri bantu zikureba kandi ukwiriye kuzishyira mu bikorwa, hanyuma wowe niba ntarakuvugaho iyindi video nayo iri mu nzira. Ndagushimiye cyane, nkwibutse ko niba ntanakuvuzeho ni byiza kureba izi video kuko zigufasha kumenya bagenzi bawe, intege nke zabo, imbaraga zabo, imyitwarire yabo, ukamenya uko bitwaraho, ukamenya uko uborohera, ukamenya ko hari ibyo utabasaba guhindura kuko ari uko bateye.